Neza mwese aho muherereye mu mpande zose zigiye zitandukanye yaba amajyepfo amajyaruguru iburengerazuba iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali katikati kabisa nizere ko bumeze neza cyane reka nsuzure abantu bose bari mu masaro ndabeshya Jonathan abantu bameze neza muri salo umeze neza nawe se Nage meze neza ukashati ka viscose ubona ukuntu biba bimeze ubundi namba agasaza ko nawe nabibonye nawe urashaka ari umuntu ejo ambwiye ngo nsubirize ku gari Serios, ugiye kubanjana none. Abakize. Abakiriya. Batangiye aho abakiriya se ko twese turi ahantu hamwe tugomba kuzana abakiriya. Hari igihe rwose ubusanga kandi umuntu ni marketing officer w'ahantu rwose tugomba kujya kuzana icyo bita isoko rikomeye cyane. By the way Gisele ngo mutahe. Eh, isoko jo twavuganye. Ni benshi. Hamwe ati Jonathan Hazard umunsi uri. Ariko ngo uri kumugera bunono. Njizere nafitiye yango nta muntu utabizi. Njizere ko kumeze neza cyane. Ni sawa fresh. Umunsi ni umunsi wa gatatu. Turi kwa gatatu ku itariki 30. Eh. Uwitwa Iva uramuzi? Iva. Ivan Diaz Iva uno. Ndamubona ndamubona yabyaye. Iva yavutse uno munsi. Umva ukuntu ibintu biba bitangaje. Iva yavutse Rotrant. Sibyo Rotrant out. Hanyuma mama we nawe nubwo yavutse. None yanabyaye. Bya uriranya gozo butatu umuntu ari ibintu bita umugisha ibintu byo bita ibyo bita ubutatu butagatifu cyane rwose Ivan ubwo stesa mu mere neza mu kigano cyabo cya showbiz naho abari ibintu bimeze neza cyane Ivan rwose na madame we igira ibambe wa Se Jean Gentil tumukorera kantu ari cyo bitwaye se akivajya nserereza ku kibuga n'ubundi amwihoreye rwose Wizo kuba gusereza babyavuga kuba byatuma kuba utagira kare umukorera ukumva ari kuvugira muri video zose akoravuga cyo ni gihano muhara cyakoze cyo pe aba hariho icyo bita gashipa ku munwa nago ushaka kumubarira bikanga hanyuma ariko reka nkubwire yuko muri kino kigana n'uta turi kuba nafatanye kuko benshi bagiye batandukanye hari je yasa n'ugura amafaranga 300 cyane igura amafaranga 300 kuri iri zuba no kugasoma karagiye haba muzuba haba kwitumba ngeje yasara ntago nayikati aya byihorera aka kazubura gasoma none kara kumwembe karagenda kagafata mu bihaha kakajya kamanuka neza deep ku buryo byumva kavuga ati kweri kweri none ubu ngubu na nanakora nakandi kazi none nkawe none nkawe kwa kundi bavuga ngo umuntu akeneye imbuto Ebana wewe uzifatireje ya sana kintu bitwaye akazi kanyu masasa abantu basome umuntu ugongo bugaruka umuntu agabanya umuntu nagabanya umuntu nubundi none mwaba ratifa bashatse bagasoma kugira ngo uyu masasa baze ku utanga raporo neza ratifa biragaragara ratifa biragaragara ko uno munsi ashaka ko yanyuye nyinsha ubu kuko ari en forme kuva mu makuru turi kumwe kugeza nubu ngo bari afite umwuka cyangwa nuko ari impera zuko hanyuma rero harikozwe muri pome harikozwe mu icunga ari nikozwe mu mwembe ndetse zose twari shatu shaka kuba kongeramo inkeri ku bwoko bwa kane zigura amafaranga 300 bifuza kurangura amagara kuri 0782 13 44 44 izo nizo nimero ushobora kuba wahamagaraho wifuje kurangura ariko turi kumwe na Gorilla Games Gorilla Games ni uburyo bwiza umuntu abettingaho Uje bwiza umuntu rwo ku bettingaho. Eh, uyu mashampiyona yaragarutse buri munsi 200, munsi ku munsi. Shira amafaranga 200. Twavuze ko ku munsi ejo uzabaha. Ejo kwa kane, ufite pari ya weekend ariko bajya bibukanya baboneka nibarya. Nane saro kwa umusaza wa. Ari wabwiye se ngo arya ntitware neza. Ejo rewe Gorilla Games turabaha agapari ka weekend. Gorilla Games ni agapari ka weekend. Ewe urumudahusha ahantu hose ariko nakuba Jerusalem na Manchester ngo nishyiriho wanze kumbwira iki Arsenal na Man oh yes nakubwiye se ko ntago bishoboka ko Arsenal yatsinda Man no weekend ntago ibyo byo bikunda ubwo ngo bashyireho double chance ya Man gutsinda cyakunganya oya bashyireho yes kwinjiza eh bashyireho yes indi bashyireho ubwo nyine umuntu ushyiraho kwinjizanya bubaze hari cyo bita bet builder ni uburyo ushobora gufata ipari yawe ugashyiramo ugafata amahitamo menshi agiye atandukanye washyize ku mukino ubwo ngo muri Manchester United iya mbere avuze ngo kwinjiza undi wa kabiri bishobora kuza kuva mu mukino win ya mani ikindi ni over y'ibitego bingahe ubwo over bari hejuru y'ibitego bitatu ubwo ni bitatu kuzamura mu mukino wose match ushobora kuzabira kimwe cyangwa bitatu bibiri cyangwa
bitatu kimwe ariko ngo n'uburyo bwa bet builder uburyo bwa bet builder rero ngo ni ubusyo nyinshi ubwo ushaka gukora ikindi kandi nuko ushobora kuba wa bettinga nabwo ugiye kuri wa eshatu akadomo playgrounds.com cyangwa se ukaje kuresha uburyo bwa USSD ari byo ukanda akanyenyeri 8.78 urwego cyangwa se uhamye wahanyuma ugahita ujya ahanditse jackpot cyangwa se ukaje ahanditse jackpot gg jackpot iyo wasanze ahanditse gg jackpot ugakirikaho uhita usanga handitseho play now nawe ugakirikaho hanyuma rero icyukora ni iki icyo ukora no guhita ujya ushobora kuba wifuza kubettinga kuri ku mikino y'icyumweru cyose ni weekend jackpot ukagenda ukanyanditseho weekly jackpot ubundi ugahita na makipe imikino icumi baguhaye ugakora prediction yayo neza yarangira neza gutyo washyize amafaranga 500 byazaho nuko imikino arangiye ugahita wirira miliyoni 10 ariko nuko y'ukwezi ubwo rwo kuvuga kuba miliyoni 10 ugahita utangara tanya kuvuga amafaranga ageze aho ngaho rwose ariko buta ejo tuzabikora tuzabivuga tunabikora kujya nange yo systeme je bari ko yange ndimo nge ndimo oya ndi kujya yo systeme abantu bose bayumve nange se urumva watanga hanyuma rero master jackpot yo no ni imikino imara ukwezi tuvuge batanyonda gutanga imikino uno munsi urumva bahereye ku mukino uribuze kubuno munsi bazageza ku mukino w'ukwezi koze ubwo reka tuvuge bazari ku tariki ya mbere kwa gatanu bageze ku imikino y'ukwezi koze bafatemo imikino 16 bashaka bayishyire kuri website yabo ndetse n'uburyo bwa USSD nabwo burakora ubundi uhita ugenda ugakora prediction z'iyo mikino yose iyo mikino yose yikoze bigahura nuko iyo koze prediction igahura nuko iyo mikino yarangiye neza washyize amafaranga 500 urya miliyoni 10 urya miliyoni 60 nari ma y'ukwezi urya miliyoni 60 ubwo abantu bubatse amazu rero mukavuga ngo yabayakuye he nibakaje babitindaho cyane kubera ko umuntu abafite ukuntu yibarira utuntu twe yitonze arunzo akijijwe ariko na bet miliyoni zikijije abantu rwose eriye miliyoni 6 atajya gucuruza mitiyu mitiyu se ya miliyoni 6 nyine yashyizemo igishoro cy'amake kumva agura na moto ubu ngo moto afite mu muhanda ntiwazibara n'aba agent ba mitiyu yabaye nka migi ngo niyo business ya mbere yakoze moto ariko bigomba kugenda hanyuma rero icyo nicyo ugomba kumenya nuko ubu butumwa ntago bugena ari munsi y'imyaka 18 munsi yaho rwose kwisha abo bose nabo kuva ku 18 kuzamuka yego abandi rwose bamuri gukora ikosa ntago babyemerewe hanyuma rero mu makuru yacu y'imikino reka nkubwire yuko muri foundation ku munsi w'ejo bari baherereye i Rwamagana rero ni irerero rya muri foundation ryashinzwe n'umutoza ungirije mu kipe y'igihugu Amavubi Jimmy muri sana turi buzogaruka mu kanya mu bya Ferwafa akaba ari umukinyi wanakina ikipe y'igihugu Amavubi kumva ndetse anakina amakipe menshi agiye atandukanye rero Jimmy Mulisa yatangije gahunda bagiyemo ni gahunda yitwa kina unirinde kina unirinde nabonye ari campaign yo gukangurira abantu kwirinda virusi itera sida yego ariko binyuze mu rubyiruko ndetse no muri sport mu mikino muri rusange ni mikino ya finali yabaga ni mikino ya finali yabaga ngirango na Jeff Mashaje ndabereka bakabibona i Rwamagana ni mikino ya finali yabaga ariko ngiye kintu nakunzemo nubwo urumva muri foundation bari kumwe n'abafatanyabikorwa barimo AIDS Healthcare Foundation AHF Rwanda HF Rwanda numva abantu benshi barayizi ni abashinzwe kurwanya icyorezo cya SIDA yego niyo babishinzwe hanyuma rero ni imikino yabaga ku munsi w'ejo ngira ngo twari tuhabaye nka BTN twari tuhabaye Mulisa Jimmy Mulisa muri foundation nawe yari byagiye atangaza ariko ngiye ikintu nakunze muri rusange ni uburyo ubundi bwo kurwanya icyorezo cya SIDA biba byiza nyine ubundi akenshi nimushaka ibintu byawe bigenda neza bicishe mu rubyiruko ubundi urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu ni nabo bantu benshi ni nayo mpamvu kenshi niyo wumva n'ubutumwa bw'igihugu bwinshi bibanda cyane ku rubyiruko ubu nibo bubakiye u Rwanda rw'ejo hanyuma ariko umwe ubwo ni uwashinze muri foundation ubwo ni Jimmy Mulisa nkuko nabikubwiraga reka tumukurikire hari ibyo yatangaje nyuma y'iki gikorwa kimaze kurangira ese ubundi mwatekereje gute iki gikorwa ese mwafatanyije nande ese ubundi muri foundation iyo igitekerezo cyayo cyaje gite hari ibyo yagiye atangaza byinshi bigiye bitandukanye reka tumukurikire ndetse dukurikire n'umufana waruhari wavugaga ati njye nishimye kuba nabonye Jimmy Mulisa nari umuzamu ariko
umusuke ndi umufana cyane wabonye umustari ngira no muri je yavuze ati nishimiye kubona mambo nishimira kubona Abdul w'Imana gakara ubereka dukurikije muri sa ndetse n'umufana twe turagaruka mu kanya wo muri foundation kirango mufatanya bikorwa na karere ka Rwamagana na IHF Rwanda turimo gufatanya kugira ngo dushishikarize urubyiruko kwirinda ubwandu bwa sida harimo no kubafasha nk'umunyamupira umuntu wakinnye umupira binyuje muri foundation turimo guha amahirwe abana bafite impano ngira ngo urabizi uko abana bari mu biruhuko ngo tumaze ibyumweru bibiri abana bari mu biruhuko tuzenguruka tubinyuje muri football ngira ngo ubu ngubu tugeze kuri urengera nsanga ari final n'ibyo ngira ngo muri umuri foundation nk'umuntu wakinnye umupira nahise ntekereza nyine ko ari abana benshi cyane ubona ko babura amahirwe so binyuje muri foundation turabafasha muri ibyo bikorwa hari ibindi dukora kugira ngo ubonye ko hari programu yacu yitwa kinunirinde mu cyongereza ni sport for protection kugira ngo abakina bajye bagira ubuzima bwiza batekereza nyine ko kugira ngo gukina umupira uba ugomba kugira ubuzima bwiza kandi bisaba nyine ko ari ibintu byinshi cyane harimo discipline harimo kinyabupfura izo ni indangagaciro nyine zo mu mupira zivuye mu mupira tuba twifuza yuko abana bazikoresha hanze y'ikibuga kugira ngo mufatanye na karere hari MOU dufitanye nabo uyo badusabye mu gukurikira abo bana bafite impano kandi mu by'ukuri impano zirahari urabona ko reba ikibuga ukuntu cyuzuye hari abana bakina umupira ako akenshi ujya gusanga babura amahirwe umuntu bakurikira so nk'umuntu wakinnye umupira nabibonye binyuje muri foundation turabafasha tubaha ibikoresho birangari ibikoresho twatanze harimo imipira imipira ifasha abo bana kugira ngo bazamure impano zabo tubafasha no kubigisha ngira ngo ari amahugurwa twakoranye n'abatoza byose nibyo dufatanya n'akarere n'umufatanyabikorwa IHF kugira ngo tubigereho kugira ngo urabona yuko message twatanze hano hantu football irakunzwe football urabona ko ari abakecuru ari abana ari abantu bose baranga ariko wenda barimo kunywa inzoga cyangwa gukora ibindi bintu ariko bose baranga barimo gukurikira umupira uyu ni umwanya mwiza wo kubaganiriza babwira ibyiza by'ubuzima bwabo harimo kwirinda inda zitateganyijwe mu bakobwa harimo n'ababana b'inzererezi tubakundisha gusubira mu ishuri harimo no kubigisha ikinyabupfura ni ibintu byiza cyane ngira ngo ahantu umuntu ashaka gutanga message harimo n'ibyishimo abantu baje kureba umupira ako n'ahantu umuntu ashaka no gutangira message zitandukanye ndi umufana wa Rwamagana ubundi fan club mfana ikipe yanjye ya Rwamagana ariko by'umwihariko nkamfana umurenge wanjye wa Gishari aho mfana n'ikipe yanjye ya Ruhundo dushimishijwe cyane cya mbere kidushimishije ni Amuri Foundation yasinzwe na Mulisa Jimmy muzi neza cyane agikina umupira nanjye nkiwukina nkiri umugardien nifuzaga kuzakina na Mulisa ariko birangira nakinanye nawe Mulisa ni umukinnyi nzi wakinye cyane ikintu umupira mwiza muri APR tumukunda cyane rwose Jimmy Mulisa ebara turamushyigikiye n'ubu ngubu aho ari hose maze azajye mu mugisha ikintu cyaje ntabwo urukuntu mbikubwira uburyo nabyakiriye nabyakiranye ibyishimo byinshi kuko byatumye mbonana na ba Rucogoza Aimable Mahambo mbonana na Uwimana Abdul ntari inzira yajyaga nifuza gukirana nabo Imana ibahe umugisha ahubwo Mulisa rwose Imana izajya imuzamura turishimira Mulisa kuba agiye kuzamura ikipe yacu y'akademi hano Ruhunda
tugize imana akadushingira academic kazakazamuka nibura tukagira abana bazajya bajya gukina ngo muri za rapel za Rayon Sports byaba akarusho no muri za Kiyovu cyangwa zina za gasogi uko nama kipe dufite amatara hano dufite amatara menshi cyane nuko mutabonye abana dufite b'umutoza bita Jean Pierre dufite abakinnyi ariko gusa muri isa niba twagiraga imana ije akazagaruka aho yewe ndishimye cyane nta n'umuntu utakwishima birashimishije nuko nabibabwira ahubwo mugende utubwire n'izindi kipe zari ziza zibatagize na muri isa baze tubahe abakinnyi rwose kabisa kuko abakinnyi turabafite namwe murayibona nkanjye nagacishijeho kera hakibaho ikipe bita Tarako nyina muri Iraq hari mugashyira ngo ikipe yaho nafata umupira ariko nkifuza guhura na muri isa nifuza guhura na ba mambo bariya genda n'abakundaga cyane na ba Abduru sinzi ukuntu nabivuga rwose ubukwera n'ibyishimo byinshi na Byase wumviri ku kibuga hano ngira ngo rero babyumvishe ni ikinyarwanda ni ikinyarwanda cya kimwe kiravugwa hanyuma ariko reka nkubwire yuko n'ubundi mu makuru yacu y'imikino tugiye guhita twerekeza mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda hano mu Rwanda ubwo ni Ferwafa ni Ferwafa rero yamaze gutangaza noneho Gerard Bushy nk'umutoza mushya yes ni inkuru itari nshya mu matwi cyane cyane y'abanyamakuru ishobora kuba nshya wenda mu buryo bw'ofisiyeri ariko ni ibintu bimaze hafi ibyumweru bibiri bisirikira nyuma yo kugenda kwa Carlos Salos Ferreira DTN cyangwa se ushinzwe technique na development muri Ferwafa Gerard Bushy uyu mu Faransa byahise biboneka ko ari ura wisigaranye by'agateganyo ko n'ubundi bamuhaye gahunda yo kugira ngo asoze iyi kampeni y'amatsinda yaye mu gushaka itike y'igikombe cy'Afurika hanyuma wenda bashaka umutoza wundi bitonze ngiye birirayo kirika ashobora no kuyikomezanya nagihindutse ya birashoboka ariko ubwo ngo batoza bazamwungiriza barimo Jimmy Mulisa n'umuntu wari usanzwe afite akazi nk'ako ngako hanyuma rero barimo ndetse na Seninga Innocent wari ufite akazi ngira ngo kuba Seninga Innocent abonye akazi mu kipe y'igihugu bakaza kungiriza bano si bibi ntabwo ari umutoza mubi ntabwo ari bibi rwose ariko hano hari inkuru ndi gukurikirana breaking news iyo nkuru uretse tuyivuge mu kanya ndi kukubwira uretse manza nyine hano Serenyi ibonye ahantu niyo mpamvu ndi ku wewe ubwira abantu ibintu byose ngenda hari ubwo iyo Ferwafa nyine yatangaje Gerard Bushy mu Faransa warushinzwe bita Kayitere Sabimana kanyumwoherereza bwo Kayitere Sabimana Serge nabyo gishyaho hanyuma rero ubwo ngubwo abo nibo batoza bagomba bagiye kwitegura umukino bazakiramo n'ikipe y'igihugu ya Senegal ndetse Senegal yo nabonye izaza dafite ari USIS yego n'ubu zaza n'ikipe ya kabiri amakuru ari kuvundi twatuzi ko ikipe ya Senegal bibekiriya impamvu yagomezaga kugufosinga ngo umukino w'u Rwanda ubere muri Senegal nuko bafite match mekari n'ikipe ya Algeria ku itariki 12 kandi urumva u Rwanda bazakinye ku itariki 9 bavati rero muze hano dukire bizangiye no gusoza umwango twe twifite umukino wa gishuti na Algeria kandi Shaka kuba yadufasha mu kwitegura so rero u Rwanda rukomeje narwo gufosinga ruvuga ati ntatwe nituza kuko twarabyemeranyije byabayeho ku kipe izana n'umutoza wungirije n'ikipe bazanye ya kabiri amakuru mfite nuko bazaza na U20 barimo na bake ikome attention none se twagiye igikombe cya Afrika mwitonde bazaza na cyane imyaka 20 bivangemo na bake bo muri cyane bakina cyane yego urumva abastari bo bazaguma bakina na Zarije ikipe nkuru navuga ikipe senior yo ntago izaza bantengushye rwose reka nkubwire ko rero muri kino kigano turi kwa nafite niko bagiye batandukanye barimo Intracofit ni kirungo gituruka mu ruganda Super Fresh kankubwire ko rero turi kumwe na Ingufu Gin Limited aho ubwoko 10 bwose bw'iminyobwa bisembuye ushobora kuba wagenda ukabisanga mu Ingufu Gin Limited depo yabo iri hano mu mujyi munsi y'isoko rwose niho urubuze ukagenda ukayisanga rwose baraguha ikinyobwa gisembuye ariko cyakini kitagutera hangover cyakinyobwa rwose ushobora kunywa ukabyuka umeze neza cyane ikindi kandi katunakurikire ubutumwa bwa Matera Rwanda Form ariko urazi kuba wifitiye inkoko zawe urikumva uzorora ukaziha ikirungo Intracofit nijoro ugiye kwiryamira ukaziha ikirungo cya Intracofit wenda wivire nko mu gasport waguze utujezi twawe muri Kigali Vision Sport hanyuma wava muri sport ukaza ukihera Intracofit inkoko zawe ku mugoroba ugiye kwiryamira kuri Matera Rwanda Form
ebantu ukoze umuti aba ari ibintu bimeze neza ucumeze neza cyane reka dukurikije abafatanye kugira turi kumwe nabo mu kiganiro kanya gato na ama breaking news tugaruke mu kanya kanya gato ya na ama breaking news tugiye kuzana hanyuma kandi ngo turimo mu kicyo cyakabiri cyane reka twakurikirwa butumwe turagaruka mu kanya Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whisky King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 39 52 ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Aha! Abantu bakugira ko hari ibyo udashoboye. Nagira ngo mubyire ko byose birashoboka. Yumvise kakashwe kakubyira kati Irekure! Alo, metaringe. Ya, baba. Inka zarembye pe. Do. Harabakika ko kuba bari kure. Business zihagarara. Irahebeba. Irekure. Urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe nabawe? Irekure. Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo Gahunda za ufite uyu munsi ni zihe irekure na bando zose za MTN kuri 4G kanda subscribe duri online Kigali Vision Sport wamukora siporo Kigali Vision Sport kana Kigali Vision Sport ambiko neza na Kigali Vision Sport sport yo Ibyuma by'amashimu n'amajezi y'amashipe Kodi y'amagari, amabaro n'ibikombe Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo Dusange ku muhima, byose turakwambika Urenze ku iposita cyangwa uduhamagare kuri 07 788 75 74 cyangwa kuri 07 788 49 81 Na Kigali Vision Sport ambara neza siporo n'ubuzima iwacu muri sanga Hanyuma rero nk'ibisanzwe twatumutoye tuvuga ko turi ku makuru y'imikino mu kigano Sports Zone muri kumwe nanye Serge Kayitare ndetse na mugenzi wanje Jonathan Hazard aka ndi ni Hazard bo Hazard ariko izina ryanjye ko mba numva utarivuga uri fiere nubwo yabaye ariko nyine izina twiswe tukiri batoro mwaryiswe mufana 2010 nararyitwaga okay hanyuma rero reka ngubwira none ko twinjiye mu kanya ka sport update cyangwa se mu kanya ka breaking news ikipe ya AS Muhanga ku munsi wejo ni ikipe ya AS Muhanga yatandukanye n'aba yagaragaje ubuyobozi bushya ako ubuyobozi bushya yagaragaje bareka dutindeho gatoya ubundi iyo umuntu ajye gutora komite nyobozi haba hantu hose ariho runaka nibatora Komite nyobozi ubundi iyo mugiye iyo hagiye kubaho icyo bita kwisesa cyangwa gutora indi komite nyobozi mba mugomba gutumira inteko rusange mukaba mwashyiraho ubuyobozi bushya
komite nyobuzi kuko hari amategeko agenga komite nyobuzi. One, iyo umubare wabayigize wenda tuzuye habaye impamvu wenda wenda kubona bose bareguye asigaye nk'umwe cy'ababiri bavuga ko wenda bitewe na statut y'ikipe kimwe cya gatatu cy'abiri bya gatatu babagomba kugira ute kugwabagomba kugutorana bakubya success. Subwo rero ubundi kirazira ko nta komite nyobozi baho cyangwa se itorwa atabayeho neko rusange. Hanyuma ni ikipe y'ESPOR ku munsi w'ejo nibwo yatangaje ivuga ko yamaze gushiraho ubuyobozi bushya buyobowe na Kimonyo Juvenal. Ntago Kimonyo umuzi iki wa muhungu w'imuhanga Kimonyo Damaseni nubwo azize uburwayi ariko abantu n'ubundi avugaga ko Kimonyo n'umucuruzi ukunda sport urukumva ariko wenda yari kuba president reka mbyemere ariko kuba ekipe yose irimo umuntu utari umunyamupira ntago biryoshye ntago ari byiza ntago nta n'umuntu wese uri kubyumva ngo bimunyure cyane cyane umuntu w'imuhanga uzi ikipe y'ES Muhanga. Ikindi kintu gihe ntakunze gushyira ubuyobozi batatoye nabyo kupfa ubwo ngo bashyizeho kanaka. Ubundi ikipe y'ES Muhanga ukuntu ibintu bigenda perezida uno wa ES Muhanga wavuyeho Damascene yari perezida w'ekipe yitwa Magique FC y'abasaza bakina ku cyumweru none wari umwungirije twa Gasevere yari vice perezida nyine wa ES Muhanga ariko ari perezida w'ikipe yitwa Lions du Dimanche nayo basaza bakina ku cyumweru ariko baba bahanganye ukuntu bavuze ko rero bazajya bashyiraho umuyobozi urukumva ariko uturutse muri abo basaza abasaza ngo bafite amafaranga yo kubona bara sportifu ariko ntago ikintu gihe ntakunze n'uburyo bihaye limite bavuze ngo tugomba kugarukira utugarukira muri Magique ndetse na Lions du Dimanche niyo nyine bagarukira kuko abayobozi babo benshi nk'uyu nguyu perezida Kimonyo Juvenal yari ari muri Magique uno ngo bakundukize Pamphile nawe ndakeka ari muri Lions du Dimanche harimo umunyamabanga mukuru Niyonzima Gustave akazamo umubitsi Mukasangwa Pelagie mu gihe abajyanama barimo Lieutenant Colonel Kayiranga NMX kumva hakazamo Muhire Claude ndetse na Gahamanyi wenda nihe mpamvu nyamukuru komite ya Muhanga yahinduye ubuyobozi ubundi habanje kuvaho Robert ndandikira letter ndende avuga ati ni impamvu ziwe bwite nagashaka kwivanga n'akazi ke Severe nawe avuga gutyo ariko Damascene afite amazi igihe kinini arwaye ndumva amazi hafi y'amezi atandatu arwaye sinzi uburwayi arwaye nubwo ntaramenya ariko amazi kinini atameze neza Severe rero Severe ntarwo azi umupira sinibazaga n'impamvu akiri muri ES Muhanga Severe na Robert CEO bo bavuye ku bushake bwabo bavuga ko ikibazo ari imirimo badashaka kungika ariko bikaba byaravugwaga cyane kuva ikipe ya ES Muhanga yamanuka idatsinze umukino n'umwe itaranganyije n'umwe ifite ubusa bw'amanota nibwo byatumye kugenda bivuga ngo n'ubundi Robert ngo n'ubundi ubuyobozi ngo n'ubundi batangira nabo kugenda bavuga ati ubundi ibintu turimo why not tutabireka tukabiharira ababishoboye tukareba ko hari icyo bazakora. Damascene yari amaze imyaka itandatu ari umuyobozi w'ikipe ya ES Muhanga ngombwa nako ikipe ya ES Muhanga yatangiye ese ibabwira ko izatangira imyitozo ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 hanyuma muri Gicumbi breaking news ya mbere tukiri muri Muhanga buretse ushaka kuba utayiza ariko ingezeho none aha kano kanya aka kanya uwo bita Mbarushimana Abudu turi kugendana match ya Pierre na Etoile de l'Est ashaka kuyitoza ari umutoza w'ikipe ze ari umutoza w'Etoile Masos igihe wari ibintu byakomeye nta makuru ya mbere ngo hayi ariko natayitoza araba yiriho agiye kuyireba tubwira ikintu kimwe ntabwo abudu ari kuzashobora Muhanga itarimo Damascene ku munsi w'ejo amakuru mfite ni uko Abudu yaganiriye na komite nshya bagira ibyo bumvikana ariko ntibahuza ari byo Abudu yamusabye yasabye ubuyobozi bushya komite nayo bubwira ko ibifite ibi abudu bati kugira ngo dukomezanye birasaba izi kondisizi n'izi ariko arafite diru ntabwo abudu ari kuzashobokana atari Damascene sinzi uko kandi bashobokana uko Damascene afite uburyo afata umuntu ukabona ko we nyine yamugize uwe cyane cyane umutoza amugira uwe akamuzana hino ye ubwo ikipe irasigarana metode kamari
na mabura ubwo rero iyo ni ya mbere twinjira muri Gicumbi FC ubwo turi ikico cyaka ariko abantu bamenye ko muhanga kwababwiye ko zatangira imyitozo ku itariki 9 nziri ku itariki 9 z'ukwa 9 Gicumbi nayo nagihindutse 15 gutyo iraba itangiye amakuru rero bamanje impamvu bamanje kubigira kubyihutisha wenda Jeff aragafata agomba kunaga nakanageho niba ari wisotse none turi live iyo rwose ikigusetse umutoza amamagara ariko dore ndi kumu yanga so ubu ngubu aka kanya uwo bita abantu mwana kamarade niba ari urumva tuyikuye ahantu mu nda y'isi nago muri bupfe kuyibona ariko kubera ko nyibye ahantu nsikana bana mwana kamarade ibaruwa iravuga iti bwana bana mwana kamarade impamvu gusesa amasezerano y'akazi ntaneguza bwana nshingiye ku masezerano y'akazi wagiranye n'ikipe ya Gicumbi FC abahawe inshingano zo kuba umutoza mukuru wayo kuva ku itariki ya mbere z'ukwa 8 2022 nshingiye kandi ku ngingo ya kabiri y'amasezerano yavuzwe haruguru mu gika cyayo cya mbere aho wahawe inshingano zo gukura ikipe ya Gicumbi FC mu cyiciro cya kabiri kugeza mu cyiciro cya mbere mu mwaka w'imikino 2022-2023 kandi mu gihe utayizamura amasezerano agaseswa nta neguza nkwandikiye ibaruwa nkumenyesha ko amasezerano afitanye na Gicumbi FC asheshwe nta neguza bitewe n'uko inshingano utazishyize mu bikorwa ugira amahoro n'itanga Desire Perezida wa Gicumbi FC akizeho umukono kamarade aragiye Odeguzwa dukwiye kumuhamagara kano kanya. Tumushyireho. Hamagara dushyireho. Kamarade tumushyireho. Hamagara dushyireho. Katumushyireho kamarade. Hamagara dushyireho ni inkuru turi busorezo aho. Eh katumushyireho tumubaze uko yakiriye. Atwitabe rwose tumaze se inkuru yakiriye ute. Eh kamara biragoye ko yakwanga kugira icyo abivugaho rwose. Icyo kintu mukunda yatanga amakuru. Eh kereka tujye. Iri gucamo. Inomera mamagaje si impamvu ntayishye nyihamagara sindi shoka ariyo mama iyi ngiyi ntiri gucamo kankoreshe iyi ngiyi naketse kariwe ubwo mugiye aho kirimo uragerageza reka nkubwire ko turi kumwe nafite ko bagiye batandukanye harimo sano smart tv rero ni tv ya bien tv nziza ya indi igendanye n'iterambere cyangwa se igendanye n'igihe tugezemo twebwe nk'igihugu cyacu muri rusange hanyuma rero ikindi cyo ugomba kumenya kuri sano smart tv yagezeho ahubwo kamarade se ko namubuze kamarade wamubuze ongera ugerageze urashobora ko arimo arahamagarwa cyane kankubwire ko rero smart tv yaba uburyo bwa ushaka kujya kureba amafilimi aturuka kuri Netflix ushobora kuba wasangaho amashusho meza ya 4K ikindi kandi nuko ushobora kuba wanasangaho wanakoresha YouTube ukareba ibiganiro bigiye bitandukanye byo kuri YouTube igaragaza amashusho neza cyane wowe nta kindi kintu tukubwiye ni ukugenda ukareba Sano Smart TV. Harya Sano Smart TV nimero ni iyi. Sano Smart TV nomero bandikaho ubutumwa. 0793 3940. 0708 0793 3940. Iyo ni ya mbere wandikaho ubutumwa. Babwire guhamagara. Iyo guhamagara ni 0788 3905 79. 0788 3905 79. Reka ngwire ko rero tuba turi kumwe n'abandi bafatanya kuko benshi bagiye batandukanye. Barahari rwose barimo Multi Smart TV barimo Star Times y'imikino yo ku mugabane wa Big Five Champions barazerekana rwose nta kibazo na kimwe gihari hanyuma reka dukurikire ubutumwa bwa Milt Smart TV dukurikire ubutumwa bwa Star Times ndetse n'ubutumwa bwa Mokash na Prime Shows turabaruka mu kanade ndi guhamagara na Perezida ngo turagerageza nicaho turabaruka mu ariko inkuru yo rwose ibaruwa yanditswe uyu munsi nta bihuha birimo rwose yes reka dukurikire ubutumwa turagaruka mu kanya sawa Uruganda Multi Smart igisobanuro cy'ibikoresho bya elektronike byujuje ubuziranenge rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu twabafunguriye amashami atandukanye kugira ngo ibi bikoresho bibagereho mu buryo buboroheye birimo nka televiziyo za rutura zo mu bwoko bw'ama Android izizwi nka Smart TV ndetse n'amamashini atandukanye harimo imashini zishyushya utumashini dukora amaji imashini zikora sandwich ndetse n'amakeke utumashini dutunganya makaroni n'izindi z'amoko yose
duherereye mu nyubako ya Tropical Plaza muri etage ya gatatu ku muryango nimero E02 imbere neza y'ibiro bya Rege dangazuka aho wadusanga mu nyubako ya Chique muri etage ya gatatu ku muryango nimero 002 ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero ziri kuri ekra yawe Marty Smarty make life smarty Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000 tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi cyorwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports n'ucikwe kandi na Bundesliga NBA Star Times Kubiciro binogeye buri wese. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Meg in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Wigeze utekereza kuba umuforomo cyangwa umubyaza ubifashijwemo n'abarimu b'inzobere ubu wakabye inzozi zawe wiyandikisha muri Ruri Higher Institute of Health ubu muri kaminuza ya Ruri turi kwandika mu byifuzo mu byiciro bitandukanye ari byo General Nursing ndetse na Midwifery haba bifuza Advanced Diploma ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza abiyandikisha bashobora kudusanga ku cyiciro gikuru cy'iri shuri mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gakenye mu murenge wa Ruri ushobora no kwiyandikisha mu buryo bw'ikoranabuhanga unyuze kuri www.lhih.org cyangwa ukanyura kuri nimero zacu ubona kuri ekra yawe tubibutse ko bashobora kwiga aya mashami nabize muri secondaire MCB PCB BCG ndetse nabize ubuforomo ku rwego rwa AD mwaba mwiteguye se attention Premier League Ligue 1 Liga Serie A na Bundesliga muzaba mwibonera ibibera muri championnat zikomeye Mubyeyi musore nawe nkumi wifuza gushinga urugo ese waba wibaza icyo wakora kugira ngo utazabura amafaranga y'ishuri ry'umwana wawe Prime Life Insurance yakuzaniye igisubizo cy'ubwishingizi bw'amashuri aho igihe cyose ayo waba ufite yose n'icyo waba ukora cyose wabasha kuzigamira amashuri y'umwana wawe wabikora ukanza akanyenyeri 177 urwego ugahitamo kane umurage w'amashuri ubwizigame buhera ku mafaranga 200 gusa kandi bigakorwa inshuro ushaka uko wizigamye Minerva ugeze wizamuka uyireba ku buryo ihangana n'izamuka ry'ikiguzi cy'uburezi ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 13 20 Hanyuma rero uko twabivuze ko turi ku murongo na telefone ndetse na mutoza wari umutoza wa Gicumbi bana mwana kamarade Jonathan ngo murumuna wamuvugisha akatubwira kamarade tugeze amahirwe turamufatishije twari tubabwiye mu kanya gato yako twakiriye ibaruwa isa nkaho yandikiwe n'ubuyobozi isesa amasezerano nawe kamarade bana mwana kaze kuri BTN TV Yego twari tubonye ibaruwa ivuga ko amasezerano yawe na Gicumbi FC yasheshwe nta neguza iyo baruwa yabagezeho coach ahubwo nangazwa no kumva ubuyobozi kigiye busigaye bujyana amabaruwa mu batangaza makuru mbere yuko igera ku muntu ntagira kugera iyo baruwa oya ntaga ari ubuyobozi bwa iduhaye nuko twe turi abanyamakuru tuba tugomba gushakisha amakuru Donata ndakuzi nza aho yikuye warusigaje umwaka umwe mu ikipe ya Gicumbi FC gusesa amasezerano bagaragaje ko impamvu ari uko utesheje umuhigo ngo uzamure ikipe ya Gicumbi nk'uko ari wabyemeye reaction yawe coach kuri iyi baruwa tubonye muri aka kanya Sinzi icyo nabivuga kuko
itangaza makuru wenda kujya kuvuga ngo ndajya kuvuga kuri icyo ngicyo ntago wenda kakanya ari ngombwa Gicumbi ni ahantu nabaye imyaka myinshi ahantu natoje beke ni niwe wigeze koca kuvuga ngo nagwa wahinurye umuntu ngo umusabe inyama nago niba nawe ubizi nzi ko nawe wayibayemo nago ikipe ya mari by'umweru bibiri wanyujuje idakora iki aya turi kuganira imyitozo tuvuye Uganda kuko nzi kubizi hanyuma imare y'amezi atatu n'iziri itatu akora kuzibona atatu idahemba cyane ariko ibyo reka tubirekera kuri radio dufite ahandi wenda tuzabivuganira nabo kuko njye mfite umwaka wanjye muri kontra mfite umwaka rero ikizubahirizwa amategeko kizamenyekana bisatse kuvuga ko nyuma y'ibi yiri baruwa tubonye kamarade ashobora kugana inzira z'amategeko kugira ngo wenda bibe byashyirwa ku mugara cyangwa se byasobanuka neza sinzi nimba ukoresheje ngo bishoboka mu gifaransa bo mu gice nize ni automatique kuko niba umuntu umugore itamuhagaburiye mu ngingo mbambwiye imwe n'undi kuyifungura ambwiye ko ngo hatari uko navuze ko nsa ikipe ni nayizamura ariko hari n'iby'ingingo bivuga mu rindi tegeko bivuga ko umukoresha iyo atabashije guhagarara kuri responsabilite ze responsabilite y'umukoresha ni iyihe mbese ni ukuzuza inshingano nyine agahemba n'iki byose yego reka rero two kujya aha ngaha dusa nk'aho ariho tugiye kubitindaho gusa nabibonye nabibonye ngira umunyamategeko wanjye cyangwa umuburanira mu buzima busanzwe bwa buri gihe nagira na manager wanjye ubu bose ejo turaterana hanyuma twandika iyo baruwa kwandike nisaba amafaranga yanjye mfitiwemo Seri sinzi niba ari icyo ushaka kumubaza ndi kumwe na Serije nawe yagira ikibazo kimwe cya bibiri kubaza tugasoza umutoza wiriwe neza nisaba nisaba umeze neza hanyuma nyuma y'uko ubonye iyo baruwa watubwiye uko yakiriye ndetse utubwira ibyemezo bishobora no kwenda kuba byafatwa bijyanye n'abakurebera hafi cyangwa se abagomba kugufasha kugira ngo umwunganizi mu mategeko ikibazo njyewe ndi kwibaza ubu ngubu nyuma ya Gicumbi uri guteganya iki arizo twavuganaga ariko njyewe nazibwiraga ngo sinemerewe kuvugana n'ikipe ngifite amasezerano y'ahandi yego rero abakuba bampaye urupapuro gusa nk'urumbwira ngo ndi libre yego ubu nemerewe kuvugana n'undi ahandi ibaruwa nari narayibonye mu byumweru nka bitatu bishizenye nyibona ariko mu magambo nari nyitegereje ngo nyibone mu nyandiko ubibona mu buryo bari kwitwara mu buryo abantu uko bakwitwaraho mu buryo babikubwira umwe akakubwira ati ngaya inama zarabaye byagenze uku nguku na Jonathan hari urubuga tubaho rumwe ego rwirirwaga rubivuga nababwira ati reka njye mfite kontra nta kibazo rero nago ubu aka kanya ntago nari mfite uburenganzira bwo kuvugana n'umuntu yego kubera nifite amasezerano y'ikipe yego ubwo rero kuba aka kanya bamaye iyo baruwa ubu mfite uburenganzira bwo kuba navugana n'uwo ari we wese wenda ngira ngo watubwira cya kabiri nari mvuze yaba mu cyiciro cya mbere cyangwa mu cya kabiri nicyo nagiye kubaza se ni ikipe zo mu cyiciro cya mbere cyangwa izo mu cyiciro cya kabiri zose aho habiri zose zirimo zirakuvugisha ku ikipe zishaka kuzamuka no ku ikipe zimwe wenda zaba zishaka ko twavugana
Ego. Arizari zamvugishije ariko ngo ngazibwira ngo ubu ndacyafite amasezerano ya gicumbi. Iyo uhamahirwe muzakuvugishije urabona ari nkiyihe? Bijyanye nuko zikuganiriza. Oya niza amakazi niza izamakazi kama amafaranga hagije. Ubu ngubu nago nje. Amakuru yo muri espoir kutari kuyavuga koca. Seri? Amakuru yo muri espoir yo arimo aravuga ko arushaho kugiye kwerekeza ko ntacyo yavugaho. Oya na ja espoir espoir na muntu ndavugana nawe. Gira namagara ubwo. Ubu ngiye kwikosa. Amezi 12. Umwaka wose ugiye guhembesha. Umwaka wose ubundi ugiye guhembesha. Ubundi ugenda ushakira aha. Kaba kataboneka. Amafaranga yiye. Amafaranga arenga miliyoni 10 gicumbi se. Hanyuma wenda turimo turasoza gira ubutumwa ugenera abakunzi ba football muri rusange ndetse n'abakunzi ba gicumbi uvuyemo. Nabe. Nabe nabawe abakunzi bawe. Ushuti wawe Jonathan ariko ngo nabakunzi bawe. Sporo uko mukino maze kubona championnat y'ikicuro cy'ambere imeze neza yego maze kureba match nyinshi hano Nyamirambo nani imwe nsibamwo maze kura champion ukabona ko ekipe zose zimeze neza ari APR ari Rayo ari Kiyovu ari Police nubwo ejo bundi yatakaje ukaza kubona ukabona amakipe Musanze iri ku mwanya wa mbere Amagaju ukabona ko yubatsemo yego Mabuga rero ngo cyiciro cya mbere urabona ko kimeze neza champion urabona iraryoshye match za saa 12 ziraza abantu bakitabira ukabona stade yuzuye ngo tutegereje kureba n'icyiciro cya kabiri kuko niba baragize abanyamahanga nko hariya niba nibeshe n'umunani yego mu cya mbere batandatu mu cya kabiri ushobora kubona hajemo nabwo bane cyangwa batanu ugasanga urwego rurazamutse kandi ikindi cya kabiri ukabona abo bakinnyi b'abanyarwanda batabonye umwanya baraza mu cya kabiri nibaza mu cya kabiri nacyo shampiyona irongera izamuka itera imbere yego yego rero ubutumwa nubwo ubundi nukubwira ko jyewe aho mbonye akazi kumvikanye neza niho ngenda ngakora aho rero nzajya bazanyumva ikindi ni ukubwira abakunzi ba gicumbi bakunda ikipe yabo yego bakunda ikipe yabo ntabwo bakunda umukozi bakunda ikipe umukozi arahinduka ikipe ntihinduka yego nibakomeze rero bakunde ikipe yabo hanyuma bakore uko ishoboye aho twari tugeze ku mukino wa nyuma dukina n'ikipe idafite ikiharanira viziyo tukananirwa ko bikananirana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubutaha bizagende neza urakoze cyane bonne chance murakoze namwe yesu uramwumvishe rero umutoza kamarade nawe udusoreje ikiganiro ubwo mu minsi iri imbere turatanga amakuru avuga ko kamarade yarandi yerekeje oya ahubwo ubu tugiye kujya mu nzira z'amategeko ubu tujye gutangira tujye kwanza tujye mu nzira z'amategeko ndaricarana n'abavoka be ubundi abureba icyo amategeko ateganya ubwo ngo ibyo nibivaho tuzanamenya ngo kamarade yerekeje muri iyi kipe hanyuma agiye kungirizaho mu cyiciro cya mbere azi iminsi baganira ariko ubwo kubera ko atayivugiye reka njye ntabwo nayimuvuga kimwe nuko yanagiye agasimbura budu biranashoboka asanga diru zose ziba zara we yavuze ko icya mbere ni cash kandi akazi kagakora uko babishaka hanyuma ati ntabwo ari umutoza mubi ntabwo ari umutoza mubi si umutoza yazamuye Etoile de l'Est yazamuye gicumbi yajya gicumbi sigeze kwizamura oya wasamuye gicumbi yitwa Rafiki urumva ariko ntabwo ari umutoza mubi kamarade yageranye kuri finali na Sorwate ikurwamo na Gasogi
Hanyuma rero ka dushimire umuntu wese wafashe umwanya we akabana natwe muri cyo kiganiro cya Sport Zone cyo kuri uyu wa gatatu tariki 30 nzeri mwaka kana mwaka 2023 aho kandi Jonathan wakoze cyane Seri reka tunashimire Muzee Jeff twanyo kuba bw'ibyuma uba witanze ndetse na Santana mwese mukomeze kugira amahoro y'Imana mukomeze kugira ibihe byiza.